Ndi ifufu ry'imfizi, ndizi indyo z'ubukombe, ndi rusiga nzirwanira, ndi rukaruka ntambara, ndicura amasaka cwarembe cetese amasaka kiguzi ubugumba kaba kamena kasukama nkabimaza amahanga sindatwara imirwamo n'ingorabahizi akura kazi si naka nta bwoba. Aho njyewe ndi umuvuzi gakondo mu by'iwacu, hano mu by'iwacu twerekana imiti abakera bakoreshaga bavura indwara zitandukanye. Igishunshu kivura umwana ufite ikiraramyi, ari kuboga, yakonka akaboga amasereka, akazimura amasereka. Iyo akinyoye, umaze kumuha umutobe wacyo ku kiyiko, akamiraho gake gake gake, ntiyongera kuboga, yumva amerewe neza. Umutagara na gasa ni umuti uvura uburozi bw'ubutabikano baroze umuntu. Urabona uyu muti ufite amata, amata ari kuza kuyareba. Dore amata ushyize hano, urabona amata ari kuza gusya, amata ari kuza. Aya mata niyo avura umuntu warozwe uburozi bw'ubutamikano. Wagira ngo ni ikaramu. Urasekura, ugashyira mu kizu, ukayungurura amazi, ugaha umuntu warozwe, agakira ibirozi by'itamikano, akamuteraga. Umutagara na gasaka. Uyu ni urushihe, urushihe ni uru. Urushihe ni rwo abakurambere bagiye gutegura imiti, ko nta bindi byahabaga, nibo bakoragamo urushingo, umuriro ukaboneka, bagashusha amazi cyangwa se bagateka ya miti, bakayibabura, bakabona uko bayikoresha. Urushihe rurakora kandi n'amatungo. Itungo ryari urushihe rugira umukamo utubutse kandi rukaryosha na cyakura. Uyu muti wavuraga umuhigi, kuko yabaga agiye guhiga, akamanza yakoraho akazi. Aka gati niyo kavagamo imyambi barashishaga bari guhiga. Witwa umutarishongo. Umutarishongo ni uyu. Umuhigi yabaga agiye guhiga, akamanza yakora ku mutarishongo, agakoza ku myambi ku ruhembe rw'umuheto, kugira ngo abone uko ahiga inyamaswa, avumbure nta mbogamizi afite, akaba yibukuye. Bahuga n'ibivuko, abaja guhiga ntagire n'inyoni abona agiye guhiga. Ariko yabaga akoze ku mutarishongo nk'uyu nguyu, wabaga uruhembe rw'umuheto guca, yaba yafatishije. Iyo yaburaga umutarishongo, yari azi ko arabutaha. Ko bakoraga abakurambere, niko bakoraga. Aka nako kitwa inturirwa. Inturirwa, inturirwa ni agati umugabo yakoreshaga agiye ku rugamba, kugira ngo he kugira umuntu umutanga imbere, cyangwa he kugira ngo umutangira, kuko yabaga ari we, ntabwo yabaga ari ko. Niyo mpamvu wabujije ubwo ngo ndiwe, ntabwo ndiko. Ni inturirwa. Iki ni ikirogora. Urugora abahabiri bagiye kwanagura, ndetse kitwa kamugarura. Umugabo wagiye mu by'inzaratsi cyangwa mu byo kurindagira, ari kuja umuhaye kutu ngutu, aragaruka mu rugo agatuza. Niki ubu murogoye agatuza mu rugo? Iryo jambo ko mvuze ni iry'Abanyarwanda rero ba kera bakoreshaga. Hano hari imana yeze n'umwisheke. Imana yeze n'umwisheke ni umuti ukomeye cyane wavuraga indwara ziremereye. Umwisheke, imana yeze, wabaga ukugenda kugenda ukananirwa, umugongo ukuriye, cyangwa se ugukina agapira, cyangwa se kuzamuka umusozi, cyangwa ukora umutwaro uvuye kuvoma, ugafata imana yeze n'umwisheke, ugakuba mu mugongo, ugakomeza urugendo rwawe, cyangwa se uri ku rugamba, ugakomeza ukumva ufite ingufu, ugakomeza urugendo ntibikugore. Hano hari umuti abakera bakoreshaga cyane cyane, ubuki. Barabunywaga bagashuha mu mubiri, bamara kunywa ubuki bakumva nta kibazo bafite. Yaba arwaye ibiheri, agafata urubamba agasiga aharwaye ibiheri n'ibihushi, agakira. Yavanga umushongi n'ubuki akagotomera, ibyuzi byo mu nda bya amibe n'ibitumbagane byo mu nda bigakira, akaba Umunyarwanda wa karabutaka. Aho hari kera abazungu batari baza. Tujye ku muti witwa kapusine. Iyi kapusine ni umuti Abanyarwanda bakoreshaga kera barya imboga, bavura umutwe, bavura inkorora, bino bya angine mu ni mu Gifaransa, kandi bakamererwa neza. Izi mbuto bazirya ntibakorore, ukamiraho kumva ubaye umutaraga. Twakomeje kamabwire. Uyu muti witwa intobo tobo y'amashu. Mpereye ku byo abakurambere bakoreshaga, uyu muti uvura imvune. Iyo umuntu avunitse, ufata intobotobo ugashyira ku muriro, ugakubitaho, ugasaturamo akantu, harimo umuti umeze nka pomade, ugasiga aho wavunitse, ugakomeza urugendo rwawe, ukwibira mutaraga, ukambukanye nta kibazo. Ihembe ry'imbogo y'ingore rivura amabere y'umutegarugori akonsa umwana yabuze amasereka. Bigenda bite rero? Afata iri hembe akarishyira ku muriro rigacumba, agashyira ku mabere umwotsi, akongera agashyira ku muriro, agahumekeza ku mazuru, akihumuriza. Nyuma y'iminota 10 igitsina kiba cyatereranye, agahabura umwe, arakonga. Ni umuti w'abakera badusigiye.